Muzabyare hungu n'akobwa, muzannye munyare, niko mu Kinyarwanda bivuga. Muzannye munyare. Naho Laurence, wagiye udusongera ubugari kenshi, sibyo? Iyo ufashe amazi yatuye ukayamena andi yatuye, birakomeza bikaka, kandi iyo byapfuye byombi biba ikibazo. Mu rugo ni uko nguko umugabo n'umugore bakagombye kubana, umwe yakwatura undi akamenamo amazi akonje make, bikagabanya ubukana. Urabyumva? Yego, mubane mutyo, mubane, kandi ni ukuri tuzishimira cyane ko mubanye akaramata. Urakoze rero, Innocent. Izo zari impanuro za kibyeyi. Muzabyare hungu n'akobwa, muzannye munyare, niko mu Kinyarwanda bivuga. Muzannye munyare. Mwasetse se? Babisubiye, babisetse. Murakoze, reka nshukirize aho ngaho. Umugeni mwadusabye ni uriya. Ngewe ntago ndi bunyurwe. Hariya umuhungu wanjye Andre we numvise wamuhaye akandi kazina bita Indiro. Yego, twe turacyamuzi nka Andre. Twabonye kare, ariko umwaka wa mwaka twabonye na bandereya. Aha. Andre, maze rero uyu musaza yahagurukije Laurence, ndetse nawe araguhagurutsa, kandi twicaye hano ku bwanyu.